ndi Ismael mwanafunzi. Ifite umuvuduko w'iterambere ry'ikoranabuhanga ku kigero kinini. Nyejana gishize ntabwo byari bworohe kumvisha abantu ko mu 2016 tuzaba dushobora kuganira n'abantu bari Sydney muri Australia. Kuva umuntu yabaho akagera hakora ubuvumbuzi bwatumye yibeshaho, nko kumenya gukora umuriro, kurya ibitetse, kuba mu nzu, gukaraba isabuni, gukora no kugenda mu modoka, kugeza kuri telefone igendanwa. Abantu bakomeje gutangarira ubwenge buhambaye bw'ikiremwa muntu, ku buryo nta gushidikanya ko mu myaka 40 iri imbere iri terambere rizaba ryaramaze guhindura ubuzima bwacu. Ntabwo byari kukorohera kumvisha sogokuru wawe ko hari igihe hazaza uburyo bwo kureba amashusho cyangwa se video zakozwe ku buryo ibintu cyangwa se abantu barimo ubareba nkaho muri kumwe. Mu kinyejana gishize byari kukugora cyane kumvisha umworozi w'umunyarwanda ko hazaza ibyuma bizajya bibangurira inka ye ikazabyara inyana cyangwa se ikimasa bitarabaye ngombwa ko ajya gushaka impfizi. Uyu munsi ni ibintu bisanzwe. Byinshi biraganisha ku koroshya ubuzima bwacu, ku buryo mu myaka 20 igiye kuza ubuzima buzarushaho koroha biturutse ku ikoranabuhanga. Mu myaka 50 yonyine ishize ntabwo wari kumvisha abantu benshi mu Rwanda ko hazaza utwuma tuzajya tugurukana ubutumwa cyangwa se amaraso ajya guterwa abarwayi tukayogogana ikirere cy'u Rwanda umuntu dutwaye yicariye i Kigali cyangwa se mu wundi mujyi w'u Rwanda. Hari ibintu byinshi bitashobokaga ko bakumvisha kuko bisa n'ibyo muri filime z'amakabyankuru. Muri mwe ntabwo ari benshi bitekereje ku giti cyabo ko hari igihe kizagera umuntu udashaka gutwita akajya kwa muganga, muganga akamukuramo intanga akazishyira mu cyuma kikamutwitira, we akazaza gufata umwana w'amezi 9. Ubwinshi muri ubu buvumbuzi bwamaze gukorerwa amagerageza ku buryo byamaze kwemezwa mu buryo budasubirwaho ko bizaba. Ikaze muri iki kiganiro. Umutekano ugezweho ni uw'ikoranabuhanga. Ibi biroroshye kubyumva. Benshi muri mwe iyo mugiye ku kazi mu masaha ya mu gitondo kare cyane wahagira uhumekera hejuru ubusiganwa no gukanda kuri cya cyuma cyashyizwe hafi y'umuryango ku kazi kanyu ugashyiramo igikumwe, bitabaye ibyo icyuma kiragutamaza ko wakererewe ku kazi. Ikinyamakuru cyitwa Journal du Net cyagaragaje bumwe mu buvumbuzi buri mu migambi y'abantu buzaba bwagezweho mu 2050. Muri miliyari 7 zirenga z'abatuye umubumbe nta muntu n'umwe ufite igikumwe nk'icyawe. Muri bank nyuma yo kureba umwirondoro wawe ku mashini no gutera akajisho ku ifoto yawe mbere yo kuguha amafaranga, hasigaye ikintu kimwe gusa: igikumwe cyawe. Bareba neza niba imashini igihuza n'umwirondoro wawe. Ubwo ibi nabyo birizewe, akira amafaranga ni kuri bank. Hatagize igikorwa mu mwaka wa 2050 urumuri rusange, ni ukuvuga aya matara yo ku mihanda n'ahandi hantu hakoreshwa n'abantu benshi, rwazaba rutwara 8% by'amashanyarazi yose yo ku isi. Abamaze kurenga igihombo, abakire mbese. Inzugi za Libuyu na Malbre zikomeye cyane zifunga ibyumba byabo, zifunguzwa intoki zabo gusa cyangwa imibiri yabo. Adahari ntabwo bishoboka ko winjira mu cyumba cye. Abanyeshuri bo muri kaminuza ya Cambridge mu Bwongereza batekereje uburyo bwo kuzasimbuza aya matara yo ku mihanda n'andi yose yahahurira abantu udukoko. Babashije gufata tumwe mu dusimba badutera mu tunyangingo dushobora gutanga urumuri, nk'uko tuzi tumwe mu dusimba bita inyenyeri twakudushirira mu ijoro. Uretse niba ariko hari na za camera de surveillance zishinzwe umutekano ndetse n'imashini kabuhariwe nini cyane munyuramo mwinjira mu nyubako ibyuma bisaka. Ibi ni umutekano ugezweho, ikiragano gishya cy'abantu kirawizeye cyane. Aba banyeshuri ubu barimo gukora kandi ubwoko bw'ibiti nabyo bishobora kuzajya bitanga urumuri, ku buryo igihe bizaba ari byinshi tutazajya dukenera andi matara. Ni imbaraga z'umutekano wa biometri. Ikibazo ni kimwe gusa: mu by'ukuri uyu mutekano urizewe koko? Uyu mushinga w'aba banyeshuri wanamaze gutwara igihembo cya mbere cyitwa IGEM mu 2010. Ibi ni ibihembo byagenewe abantu bavumbuye ibintu bikomeye bifitiye akamaro umuryango rusange. Gukoresha ikiganza cyangwa urutoki rwa nyiri ubwite ni iturufu ikomeye cyane yavumbuwe n'abashinzwe umutekano, hagamijwe kwirinda no gukumira ibitero bya rwihishwa ahanini by'iterabwoba. Ni n'uburyo kandi bugezweho ndetse bwizewe. Mu mwaka wa 2050 hashobora kuzaba hari ubwoko bw'ibiribwa buto cyane ku kigero gishoboka kandi bifite akamaro k'ibyo kurya byinshi mu rwego rwo kwirinda kurya ibyo kurya byinshi. Nk'urugero, ushobora gukenera kurya isi yose
kugira ngo ubone intungamubiri zirimo. Icyo gihe rero uzasanga hari nk'akantu kangana nka biswi uzarya ukaburi yiki yose. Kundi wese adashobora kwitirira urutoki rwawe cyangwa ikiganza cyawe ngo kwiganira umwirondoro, kuko nyine urutoki n'urwawe urarugendana. Niba utajya kubyitaho, uzahinduranya intoki zawe ugeze kuri guichet ya banke. Niba kubwira aho ushyira igikumwe mu mashini uhinduranya urutoki ushyireho urwo banki itigeze yandika, bazakubwira ko atari wowe. Cyakora niba kugirira impuhwe, bazakubwira guhinduranya intoki bagende bareba. Nibagera ku rw'imashini yabitse, nibwo uzahabwa amafaranga. Uko kugabanya ingano y'ibiribwa bizafasha mu gutuma bibikika, kandi nta muntu uzaba agikeneye kurya ngo yuzuze inda. Aha, ikigo gitunganya ibyo kurya cy'Abanyamerika cyitwa Kraft Foods kirimo gutekereza kuzakora ikinyobwa uzajya ucugusa kigahindura uburyohe n'ibara. Nk'urugero, niba ugishakamo isukari nyinshi ugacugusa cyane ikazamo, niba cyari umuhondo ushaka ko kiba umutuku ugacugusa kigahindura ibara. Ahareka bari naho duhera, byitwa biometri. Ijwi ryanjye iri wumva mvuga ni umwihariko wanjye. Amakaraza, uburyo ndizamura n'uburyo ndimanura, byose ni umwirondoro wanjye. Uko ugenda, ukureshya, ukuteye, byose ni wowe gusa, nta wundi mubihuje. Mu 2050 ibyo kwitwa n'umunaniro w'akazi ntabwo bizaba bikiriho. Amaroba azaba yaramaze gusimbura abantu mu nganda, kandi bisi nawe wenyine ubibona uko, kuko leta y'Ubuyapani, igihugu cya mbere mu gukoresha amarobo, ivuga ko mu 2050 imari shingiro yacyo izaba yaramaze kwikuba inshuro 10 kubera gukoresha amarobo. Kuko nk'uruganda rw'Abayapani rukora ibikoresho nka za kamera rwitwa Canon, ubu rurimo gukora robo ishobora gukora akazi nk'ak'umufasha wa muganga cyangwa se umuyetiramiye. Ariko bahereye ku bitero bya 21 Nzeri 2021 byibasiye Amerika. Inzego z'umutekano muri Amerika zavuze ko hagomba gukoreshwa ibimenyetso by'ibanga biri mu mubiri w'umuntu byakwizerwa kurushaho mu gukumira abashaka kubangamira umutekano w'isi. Ni ibitero byateye ubwoba cyane isi muri rusange, ndetse abahanga mu byo gucunga umutekano batangira kwiga ingamba nshya. Byari bimaze gusa n'imaze kuba akamenyero k'umwirondoro w'umuntu ushobora kwibwa. Umuntu akaba yakwibwa amafaranga kuri banki, akinjira mu madosiye yawe y'ibanga, cyangwa se umwirondoro wawe kuri internet. Mu 2050 miliyari 6,400,000,000 z'abantu bazaba batuye mu mijyi. Uyu munsi miliyari 6,300,000,000 nibo batuye mu mijyi. Ibi bisobanuye ko ubutaka bwo guhingaho buzaba bwarashize kubera n'ubwiyongere bw'abaturage budasiba kongera umuvuduko. Ikigo cyitwa Thales ni kabuhariwe mu Bufaransa no ku isi yose mu kohereza ibyogajuru mu kirere. Ni kabuhariwe kandi mu gutanga za kodi zikoreshwa mu gisirikare no mu gukora imashini kabuhariwe mu gusaka abantu no gucunga umutekano. Ni nacyo rurangira ngo mu gukora utumashini dupima ibiganza by'umuntu n'intoki. Iki kigo ni cyahawe kuyobora ibindi bigo byose mu rugamba rwo guhangana n'abajura biba imyirondoro iba ku byangombwa by'abantu mu Burayi. Uyu munsi hari abahanga barimo gutekereza uburyo bwo kubaka amazu maremare agerekeranye ashobora guturwamo akanakorerwamo ubuhinzi. Ikigo cy'abanyabugeni cy'Abafaransa cyamaze gutanga urugero kuri ibi, kuko bubatse umuturirwa wiswe Tour Vivante. Uyu utuwemo n'abantu kandi bakanakorera ubuhinzi. Mu 2050 nta muntu uzaba agikeneye gutura ahantu ngo ajye guhinga ku birometero 3 ahazavunika yikorera imyaka avuye gusarura. Muri 2013 uruganda rwa Apple rukora telefone za iPhone rwashyize hanze telefone nshya iPhone 5. Iyi telefone niyo ya mbere mu mateka za telefone yari irimo uburyo bushya bwo gufungura telefone n'igikumwe, ku buryo nyirayo adahari udashobora kuyifungura nubwo waba ufite mudasobwa yayikoze. No kuri iyi telefone ubwabyo ntacyo byakumara, kuko irimo kode y'igikumwe, bisaba ko nyirayo aba ahari gusa. Nyamara bisaba ubuhanga buke cyane, buke rwose. Duhere kuri za telefone za iPhone 5. Misiyo yo kohereza icyogajuru ku kwezi yiswe Apollo 9 yagaragaje ko munsi y'ubutaka bwo ku kwezi harimo zahabu n'umuringa, ariko ubuke bw'aya mabuye bwateje ikibazo cyo kuba bitashoboka ko yacukurwa. Gusa mu 2006 umuyobozi wa sosiyete y'Abarusiya ikora ubushakashatsi mu by'ikirere RKK Energia witwa Nikolai Sevastianov avuga ko mu 2020 azaba yaramaze kwegeranya amakomponant chimique. Hano muranyihanganira na buze Kinyarwanda, uyu rero ngo azaba yaramaze kwegeranya helium na tritium ku buryo azaba afite toni 550,000,000 za helium na tritium.
izi nizo zizamufasha gucukura iyo zahabu iri ku kwezi. Abashinwa nabo bamaze kwinjira muri uyu mushinga. Starbug ni umusore w'umudage kabuhariwe mu bya mudasobwa. Afite kompanyi igezweho ishinzwe kwinjira mu mabanga za mudasobwa yahishwe n'abandi bantu n'aba hackers. Ikompanyi ye yitwa Chaos Computer Club. Yagaragaje ko byoroshye cyane gufungura telefone ya iPhone 5 igihe yafungishijwe n'umukono w'igikumwe k'umuntu wigeze kubona cyangwa mwigeze guhura. Kuri uyu muhanga mu bya mudasobwa Starbug yemeza ko uburyo bwa biometri atari uburyo bwiza bwo kwizerwa, impamvu nta yindi. Intoki zacu zizewe cyane mu kuducungira umutekano zirandagaye hirya no hino ku birahuri tunywesha amazi buri munsi, kuri telefone dukoresha akanya ku kanya, kuri za serire z'inzugi dukinguza hariho ibirahuri n'intoki, ku bantu badusuhuza n'abo dusuhuza, ku byo dufataho n'intoki zacu buri mwanya dusigaye ibimenyetso by'igikumwe n'intoki zacu nubwo biba bitagaragara neza. Mu isanzure izuba ryaho riku by'inshuro hagati y'umunani n'icumi iryo ku isi. Iri zuba ni ryinshi kandi ntirigabanuka kuko ridatangirwa n'ibicu cyangwa se indi myuka iri hagati y'isi n'isanzure. Aha niho havuye igitekerezo cyo kujyana amapano solaire mu isanzure ku buryo mu 2050 dushobora kuzaba ducana amashanyarazi y'izuba yoherejwe na pano solaire ziri mu isanzure. Hari ibigo bibiri birimo gukora kuri uyu mushinga, icy'Abanyamerika ndetse n'ikigo cy'Abayapani kiga igikirere cyitwa Ajax cyamaze kwinjiza muri uyu mushinga uruganda rwa Mitsubishi rukora imodoka. Ibi bizaba byamaze gukorwa mu 2030 bitwaye miliyari 21 z'amadolari. Mu 2008 ikompanyi ya Starbug na bagenzi be yitwa Chaos Computer Club yibye imyirondoro yose y'ibiganza n'ibikumwe bya minisitiri w'umutekano wo mu Budage wariho icyo gihe witwa Valvank Schaubert, ni minisitiri w'imari kuri ubu ngubu. Aba basore bo muri Chaos Computer Club nibo bagaragaje yuko bibye imyirondoro batagamije kuyikoresha mu buryo butemewe n'amategeko, ahubwo bashaka kugaragaza yuko ibi ngibi bishoboka. Imyirondoro ya ministre bibye bayitangaje mu kinyamakuru cyo mu Budage cyitwa Dantan Schneider. Buri mwaka Leta Zunze Ubumwe za Amerika zitakaza miliyari 125 mu gusana ibikorwa remezo byazanye imitutu no kwiyasabya hato na hato. Ibi bitwara amafaranga yo gusana ndetse bikanadindiza ubukungu kuko nk'iyo ari umuhanda ushaje ufungwa mu gihe runaka. Ubu rero noneho impuguke mu by'ubwubatsi zo muri kaminuza ya Delft mu Buholandi bavumbuye amwe mu mabakteri cyangwa se za mikorobe bazajya bashyira muri beto ikiri mbisi ikimara kubakwa, bakazivanga n'ibyo bita dioxide de carbone bigatanga icyo bita carbonate de calcium muri ya beto. Ibi bituma beto ishobora kumara imyaka 100 itari yasa na gato. Uko bigenda nta kundi, mu igerageza ryakozwe n'abanyamakuru ba France 2 binjiye muri hoteli imwe mu zikomeye cyane Paris, ni hoteli inyenyeri 5 imwe mu zikomeye kurusha izindi mu isi, zifungishwa imyirondoro y'abantu. Inzugi zose zifungurwa n'igikumwe cyangwa se izindi ntoki gusa iyo abakozi ba hoteli barangije kubarura ikiganza cyawe kuri nimero y'urwo rugi. Abanyamakuru batatu bakodesheje icyumba kimwe hanyuma binjiramo ku bushake basigamo ibikoresho byabo harimo ibyangombwa n'ibikoresho by'akazi, barafunga barangije barasohoka barigendera. Bakurikije ibyo bari barabwiwe na kompanyi ya Chaos Computer Club, bafashe ibirahuri bahoze banywesha bacunga neza ahakoze ku ntoki zihura n'izifungura rwa rugi rw'icyumba cya hoteli bacumbitsemo. Dore uko babigenje. Niba ufite ikibazo cyo kutajya ubona umwenda ugukwira, icyo kibazo ushobora kuzaba watandukanye nacyo mu 2050. Hari sosiyete y'Abongereza yitwa Fabrican isa n'iyamaze kubona umuti w'iki kibazo. Umunyamideli w'umuespanyol witwa Manuel Torres yavumbuye uburyo bwo gufata indodo bakoramo imyenda ukazivanga n'ibyo bita polymer, ubundi ugateraho ibyo gupuriza ibintu bimeze nk'amarangi biri mu icupa risa nk'irya parfum, ubundi ukanika hakavamo tisi nziza cyane. Abaganga banamaze kugaragaza ko uyu mwambaro uzaba ari mwiza ku ruhu. Niba nta gihindutse mu 2050 tuzajya twikorera imyambaro iwacu mu ngo. Bafashe mastike iyomeka ibirahuri ariko bafata iyoroshye cyane na kole ifatanye imbaho, nuko bomeka hamwe urutoki rw'igikumwe rwahoze rukora ku kirahuri, ikirahuri cyo kunywesha. Mastike imaze kuma barayomoye aka kamastike yo komotse
komukana n'utumenyetso two kuntoki twishushanyijeho hanyuma aka kamastike bagashyira kugasashe korohereye cyane agasashe gato gashobora gufata kugikumwe aka gasashe bagashyira ku mashini icapa impapuro isa n'igasizeho ibimenyetso by'umutekano wabo wo kubiganza no kuntoki uwakoze ibi yahise afata aka gasashe akomeka ku rutoki yinjiza rwa rutoki mukuma kamufasha kwinjira muri hotel ako kanya akuma nikamenye ko ibirango atari ibye icyumba cya hotel ku muntu wa mbere cyarafungutse buri wese muri aba ngaba yarafite agasashe ke aka gasashe kakoreshejwe n'abantu umunani binjira mu cyumba cya hotel nta n'umwe ukoresheje umwirondoro we wo kukiganza nta mushidikanya mu mwaka wa 2050 imodoka zitwarwa na essence zizaba zigiye ingerere kandi biranashoboka ko essence izaba yarashize n'ibi bivugwa ari ukuri koko imodoka zitwarwa n'umuriro w'amashanyarazi nazo ntiziratanga icyizere cyo kuzashobora gusimbura za essence mu 2050 imodoka zizaba zishyirwamo umwuka wa hidrogene ubundi zigakora ingendo bisanzwe umushinga wa highways uterwa inkunga n'umuryango w'umwe bw'ibihugu by'i Burayi wamaze kubara ko miliyari 60 z'amayero zihagije kugira ngo mu mwaka wa 2030 tuzabe dutwara imodoka duhagamo gaze a hidrogene iki gihe ku isi hazaba hari miliyoni 16 z'izi imodoka kuko n'ibikorwa remezo bihagije bizaba bihari kugira ngo bishyirwe mu bikorwa ikibazo gisigaye gusa kuri iyi ngingo ni ukubona isoko ihagije y'iyi gaze kuko isoko ikomeye yayo ni imyanda cyangwa se ibindi bintu bimaze amagana y'imyaka mu butaka iki kigo kitwa Morpho Smart Optique 301 niko kabaye ikirangirire cyane mu gupima imyirondoro y'abantu hagendewe ku bikumwe ikigo cy'abadage kitwa BES cyemeje ko akariko kuma kizewe kurusha ibindi byuma byose by'umutekano no kubika amakuru y'abantu ku buryo ntawe ushobora kukinjirira ngo agatware umwirondoro wawe byatumye aka kuma gahabwa certifika irusha izindi zahawe ibigo byose by'umutekano ndetse raporo tekinike ikigo cya BES cy'abadage yagaragaje ko abayinjiniyeri b'abadage bagerageje aka kuma inshuro 2000 bakoresha intoki kugira ngo barebe niba bakajijisha basanga kadashobora kwibeshya n'urutoki na rumwe hagendewe kuri ibi amahirwe ubwo ni menshi cyane ntabwo gashobora kwibeshya nakuma mbese kizewe ariko iyi raporo igaragaza kwibeshya gukomeye cyane n'abandi bayinyomoje nyuma hari indege zizaba zigenda bucece tutazumva mu mwaka wa 2008 NASA yasabye inganda zikora indege gutangira kugira impinduka zishyira ku ndege muri izi mpinduka NASA yasabye ko hagabanywa urusaku rw'indege hakagabanywaho kandi 70% ku by'indege imwa no gushaka uburyo yagikoresha umwanya muto mu kirere ni ukuvuga ko bagomba kugabanya ingano y'indege ariko ntibagabanye umubare w'abantu itwara aha ni ukuvuga ko bagomba gushyiraho nka za etaje mu mwaka wa 2010 imishinga ibiri yakozwe kuri iki kintu yashyikirijwe NASA uwa mbere ni uw'ishuri ry'ikoranabuhanga rya Massachusetts ndetse n'uwa Boeing aba batangiye gushyira mu bikorwa bimwe muri ibi byifuzo bya NASA kuko indege iheruka gukorwa na Massachusetts Institute of Technology ifatwa nk'iyasimbuye Boeing 777 yari igezweho kuko ifite ikoranabuhanga rikomeye hari abantu batangiye gutekereza ko hari igihe peteroli itazaba ikiri umutungo ntagereranywa kuko abantu ubwabo bashobora kwibera isoko y'ingufu uyu munsi abantu bararushaho kujya gutura mu mijyi kurusha ikindi gihe cyose cyabayeho urujya n'uruza rw'abantu babyigana mu mihanda uyu munsi rushobora kubyazwa amashanyarazi Madame Elizabeth Redmond ni umunyamerika kazi wavumbuye ikiswe power leap amashanyarazi aturuka ku mirindi y'abantu bagenda mu mihanda iyo ukandagije ikirenge hasi ingufu zikuvuyemo zikora ibyitwa piezo electric bitanga ikimenyetso cy'amashanyarazi iyo hakoreshwa power leap icyo kimenyetso gihita cyoherezwa muri batteri zihita zibyohereza nk'amashanyarazi agomba gukoreshwa mu gukora ibi harambikwa ku muhanda ahanyurwa n'abantu benshi bimeze nk'amatapi byitwa pano piezo electric maze ukandagiyeho wese akaba byaye amashanyarazi akoreshwa mu bikorwa remezo rusange nk'ibyuma byuriza abantu mu miturirwa uyu munsi 70% by'ibihingwa bisaba kuko usaruye wongera ugatera kugira ngo n'ubundi usarure nibyo bita plante annuelle nyamara nubwo bimeze gutya hari inkuru yasohotse mu kinyamakuru cyitwa Science mu 2010 yavugaga ko ibihingwa byitwa vivace ni ukuvuga ibihingwa byimeza buri mwaka bikenera amazi make inshuro 5 munsi y'ibihingwa batera ibi kandi
bikenera ifumbire nke inshuro 35 munsi y'ibyo batera. Byumvikane ko ari byo byiza. Ubu rero abashakashatsi mu buhinzi barimo gutegura uburyo ibihingwa bizajya biterwa tukabisarura nk'imyaka 300 tutarongera gutera. Ibi ariko by'umwihariko birimo gukorwa ku buro. Ubu nibwo buzaba ari ubushakashatsi bukaze buzaba bukozwe mu myaka 2010 ishize. Niba amashanyarazi ashobora gukorwa n'abantu bakoresheje ingufu zabo, n'amazi meza nuko. Aujourd'hui, plus d'un milliard uyu munsi abarenga miliyari imwe mu isi bagorwa bikomeye no kubona amazi meza buri munsi. Hari umunsi twese tuzamenya ko amazi atari ubuntu. Amazi ntabwo ari umutungo udakama. Mu myaka 30 iri imbere, litiro imwe y'amazi izahenda kurusha petrole. 30 ans, un litre d'eau propre coûtera plus cher qu'un litre de pétrole. Yitwa Dean Kaiman yakoze imashini yungurura amazi yitwa Slingshot. Mu mazi yose ari ku isi, 3% byayo niyo meza ashobora kunyobwa. Mu isi y'ejo hazaza birashoboka cyane ko amazi ari yazateza intambara hagati y'ibihugu aho kuba peteroli. Icyaturinda ibi byago cyonyine ni igihe ahantu hamwe ku isi haba hari umuntu ushoboye kuyungurura amazi y'ibiziba akayagira amazi meza nk'ayo tugura mu macupa afunze. Dean Kaiman avuga ko afite ubushobozi bwo gufata amazi ariyo yose akayahindura amazi meza cyane yo kunywa. Amazi y'inyanja, ayo mu migezi ndetse n'ibiziba byo mu mihanda byose abikoresha kamashini gato yakoze akita Slingshot. Ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe ubuvuzi rivuga ko impanuka z'imodoka zica abantu 1,300,000 buri mwaka. Mu bihugu biteye imbere ahaba ama autoroute cyangwa se ya mihanda usanga ifite imikono nk'itandatu, hari impanuka zituruka ku bantu batwarira mu mikono itari iyabo. Mu mwaka w'2050 iki kibazo gishobora kuzaba cyarakemutse kuko ubu harimo gukorwa imodoka izajya yishyira ku muvuduko ugendanye n'umuhanda irimo kugendamo. Niba mu muhanda runaka bitemewe kurenza umuvuduko w'ibirometero 60 ku isaha, imodoka nihagera izahita ibyikorera. Izi modoka kandi ntabwo zizaba zishobora kugongana kuko igihe hari ambuteyaje imodoka izajya yigenera intera itagomba kurenza hagati yayo n'iyikurikiye. Imodoka izajya isa naho yitwaye. Izi modoka zakoreweho igerageza muri California ariko uyu mushinga uza kuba uhagaze kuko bihenze cyane, ariko mu 2050 bizaba byaramaze gukorwa. Ibi byose ikoranabuhanga rizabiduha, ndetse hari abantu barara badasinziriye bashaka kubigeraho, ariko uko byagenda kose haba ukorera iryo koranabuhanga baba bazarikoresha bose ntaho bazacikira ikindi kibazo kimwe gikomeye: urupfu. Nta muntu n'umwe ufite ubuhungiro. Urupfu niyo nkuru mbi buri muntu wese wo ku isi ashobora kumva. Ni umwami w'inkuru mbi, ariko hari abantu batangiye ibikorwa byo kurutinza. Inzira rusange ijya ku rupfu ni ugusaza, icyorezo kitirindwa. Iterambere mu ikoranabuhanga rigezweho ryatangiye ibikorwa byo kongera icyizere cy'ubuzima ku bantu. Bwana Aubrey Dreye yahoze ari umunyeshuri wa kaminuza ya Cambridge mu Bwongereza. Iyi mpuguke mu birebana no gusaza itekereza ko gusaza ari uburwayi dushobora kwivura no kwirinda. Dr. Dreye ayobora ishyirahamwe ryitwa Matusalem, ishyirahamwe ry'impuguke uyu munsi ririmo kugerageza gukwedura igihe ntarengwa cy'ubuzima bw'imbeba. Mu mwaka w'2050 hazaba haravumbuwe uburyo bwo kugenzura ubwonko bw'umuntu hakoreshejwe urumuri. Iki ni igitekerezo gisa n'icyakuwe muri filime y'amakabyankuru, ariko abahanga baremeza ko bizashoboka. Uyu munsi abashakashatsi muri kaminuza ya Stanford muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bashobora gufata imbeba bakajya bayikoresha ibyo bashaka byose biturutse ku kanyangingo kitwa opsine bayiteye mu bwonko. Bavuga ko ubwoko bw'akanyangingo kakozwe mu bimera atari ikiyobyabwenge, ahubwo gatuma iyo bakoresheje urumuri narwo bakoze ku buryo bashobora kuyitegeka kuzunguza ugutwi cyangwa umurizo bitewe n'uko babishaka. Iki gikorwa bakita optogenetike. Mu 1873 umushakashatsi w'umutaliyani Luigi Galvani yabashije gukoresha umuriro w'amashanyarazi afungisha igipfunsi umutubu wari wapfuye. Ubusanzwe imbeba imara imyaka 2, ushobora gusanga ishaje kurusha izindi mu isi ifite nk'imyaka 2 n'igice. Abashakashatsi ba Matusalem barimo kugerageza nibura kongera igihe cyo kubaho kw'imbeba kikagera nko ku myaka 3, ubundi uburyo bakoresheje bagatangira kubudukoreshaho. Ubu bushakashatsi bugamije kumenya imibereho n'imikorere ya buri gice kiri mu kanyangingo k'ibituranga ADN,
kuko niba acide desoxyribonucleique cyangwa se ADN ari akanyangingo k'ubudahangarwa ndetse kakaba uruhurirane rw'ibinyabutabire biranga ndetse bikuba ku mubiri, ubwo buri ndwara yose turwara ibanza gufata igice kimwe mu bigize ADN. Iyi niyo mpamvu muri Islande, ikirwa kiri mu nyanja ya Atlantique, Dr. Kari Stefansson yatangiye gukora ubu bushakashatsi ariko abukorera ku baturage b'igihugu cyose Islande. Kuva mu myaka 25 ishize havumbuye icyorezo cya sida, nta rukingo rwayo ruravumburwa nubwo hari uburyo bwagiye buvumburwa bwo kuyigabanyiriza ubukana n'ingaruka. Nyamara miliyoni 2,600,000 bandura sida buri mwaka. Buri mwaka abahanga n'abashakashatsi bagerageza ibimeze nk'urukingo rwayo ariko ntibigira icyo bitanga. OMS ivuga ko buri mwaka hatangwa $500,000,000 z'amadolari mu gushakashaka icyazanye urukingo rwa sida. OMS ariko yizeza abantu ko mu mwaka 2050 uru rukingo ruzaba rwamaze kuvumburwa. Iki gihugu cyatangijwe n'itsinda rito ry'abantu baje bagatura hano, kandi mu myaka 100 nta muntu wavuye ahandi ngo aze gutura hano. Ibyo ni ibintu byatworoheye kuko dushobora gukora ubushakashatsi ku bantu bose bigeze kurwara indwara runaka muri Island. Ntabwo duhitamo itsinda ry'abantu runaka, ahubwo twe dufata igihugu cyose. Ntabwo abeshya kuko kuva mu kinyejana cya 19 Island ntabwo yigeze igira bimukira. Tekereza ko impunzi ya politike ya mbere yahungiye muri Island kuva Island yabaho ari umunyekongo wahungiye yo mu 2000. Uku kutagira bimukira nibyo Dr. Kari yifashishije yegeranya amakuru y'ubuzima cyangwa se données biologiques bw'abanya Island 100,000. Aya makuru y'ubuzima bayasesengura umuntu ku wundi bakareba ufite ibyago byo kurwara indwara runaka, ubuzima bwe bakabugereranya n'ubwo umuntu udafite ibyago byo kurwara. Intego aba bashakashatsi bafite ni ukumenya umumaro wa buri gace kagize akanyangingo ka ADN kugira ngo barebe buri kose indwara yagafata. Buri gace k'akanyangingo ka ADN gafite ibyo gashinzwe. Ubushakashatsi bwa Dr. Kari Stefansson bugamije kumenya indwara ishobora gufata buri gace ka ADN. Bashobora kugukoraho ubushakashatsi bakakubwira ko mu myaka 20 uzarwara nka kanseri cyangwa se diabete. Dr. Kari we yabanje gusuzuma uduce twa ADN ye ku buryo we yizi neza. Abashakashatsi b'abanyaburayi bo barimo gukora ubushakashatsi ku cyo bise Talos. Ubu ni uburyo bwo gukoresha amarobo ku mipaka y'ibihugu cyangwa ahandi hantu hashobora kwambukira abantu. Kuva mu mwaka 2009 impuguke z'abanyaburayi zatangiye gushinga amapiloni kuri imwe mu mipaka y'ibihugu, aho bazashyiraho ibimeze nka Charles Blende bizajya bigenzura imipaka ikunda kwambukirwaho n'abimukira. Igihe izi Blende zizajya zibona umuntu ahanyuze, zizajya zohereza ibimenyetso amarobo azajya aba ari hafi aho, nayo ahite yihutira gufata uwo muntu ashyikirizwa abarinzi b'imipaka. Uyu ni umushinga uzatwara $800,000,000 z'amadolari. Ahanini ibi byatekerejwe hagamije gukumira hanini abanyafurika bageragezaga buri munsi kwinjira rwihishwa ku mugabane w'Uburayi. Bitari kera cyane dushobora kuzajya twerekwa imikorere n'imiterere ya buri gace kagize akanyangingo k'ubudahangarwa bwacu, tukamenya indwara dushobora kuzarwara, bityo tukajya dufata inkingo zitandukanye bitewe n'imiterere y'umubiri wacu. Ntibirirwe bankingira iseru kuko ntashobora kuzayirwara. Iki gihe buri wese namenye urutonde rw'indwara ashobora kuzarwara, hazaba haraje inkingo za buri ndwara. Umubiri utarigeze indwara n'imwe cyangwa se ufite ubushobozi bwo kutarwara indwara n'imwe ushobora kumara imyaka 150. Ariko usibye ibi ngibi bisa naho bitizewe, hari abantu bamaze kubona gace k'akanyangingo k'imyororokere n'ubudahangarwa gashinzwe kongera igihe cyo kubaho k'utunyangingo tw'umubiri. Abo ni Dr. David Sinclair wo mu ishami ry'ubuvuzi muri kaminuza ya Harvard, na Dr. Christopher Westford wo mu ruganda rw'imiti rwitwa Certres. Aba ntabwo bavumbuye akanyangingo ko kongera igihe cyo kubaho gusa, ahubwo banavumbuye ikinini gituma gakora neza, ikinini kirinda gusaza. Mu birebana n'ubwikorezi, mu mwaka 2050 ikitwa kavuyo mu mihanda gishobora kuzaba cyavuyeho kuko uruganda rw'abashinwa rwa Shenzhen Huashi Future Parking Equipment rurimo gukora bisi nini cyane kandi ndende izajya inyura hejuru y'izindi modoka itazikozeho mu gihe cy'akavuyo mu mihanda. Iyi ni bisi izajya igenda buhoro kuko izaba ifite umuvuduko w'ibirometero 40 ku isaha, ariko izaba ari ndende ku buryo itazakenera kujya inyura ku zindi modoka, ahubwo izajya izinyura hejuru kandi itazikozeho. Aha bizasaba kubaka ibikorwa remezo bihambaye nk'imihanda minini igomba kunyurwamo n'iyi bisi. C'est le resveratrol. Le resveratrol.
iba muri vin rouge resveratrol yongeye igihe cyo kubaho kw'ibinyabuzima byose twayigeragerejeho inzoka n'imibu twayigeragerejeho yongeye igihe kiri hagati ya 40% na 60% % by'igihe ubundi byamaraga amafi twayigeragerejeho yiyongereho 60% % ku gihe yamaraga hamwe na resveratrol dushobora gukuba kabiri igihe imbeba zimara turamutse tuyikoresheje noneho ku bantu twaba dufite ahazaza heza imbere yacu Niba ari kinini gituma kanyangingo k'icyizere cy'ubuzima gakora neza ndetse kikaba cyarongerereye izi nyamaswa igihe cyo kubaho birashoboka ko mu myaka izaza abantu bazajya babaho imyaka 200 ikibazo nuko abafite ubushobozi bwo gukora ibi byose batarashobora cyangwa se batarashaka gukora umuti cyangwa urukingo rw'ibyorezo nka sida nansoreje iki kiganiro ushobora kukigiramo uruhare wandika igitekerezo cyangwa inyunganizi kuri page ya Facebook